tuti bakunze ba misita joyin damumeze mute amakuru tugiye kubagezaho ni amakuru atoroshye ni amakuru y'incamugongo ni amakuru ateye agahinda ariko ku kubw'akazi kacu uko tugiye kuyabagezaho ndetse kugeza kuri izi saha hari ibintu bikomeje kugenda biba agatereranzamo basha gukora sabonet cyangwa se sabusikure burayike sheya komedi hasigaye tubashe kugendana buri saa n'umunota tibajya gukanda kuri ka kazu ugira tutiba ku buzima ya misita joyi nk'uko dusanzwe tugezeho amakuru uri uko bwije n'uko bukeye reka tubashe kugana muri uyu mujyi wa wagumye ni mu gihe isaha uri kugenda ricicikana hirya no hino ndetse kugeza kuri izi saha aho umuturage wese w’umukongo ndetse yabuze aho yabasha kuba yahungira ni mu gihe umuturage wese w'umugongo kugeza kuri izi saha akomeje kugenda avuga ko igihugu cy'urugo cya Congo gikomeje kugenda gikora amateka mabi ntabwo twabagezaho amakuru tugenda twirengagiza ibibazo biri kugenda bigaragara hirya no hino ndetse kugeza kuri izi saha aho amahanga amwe n'amwe akomeje kugenda akora rogerite ndetse kugeza kuri izi saha aho bamwe muri bo bagiye bavuga ko hajya kuzafatwa ingamba zikomeye cyane nuko twabyiyemeje buri saa n'umunota ko tugiye kuza tubagereza amakuru ku gihe ni uko ubungubu ibintu bikomeje kugenda biba nzamba cyangwa se akarusho nzamba kugeza kuri izi saa aho ibintu bikomeje kugenda biyoberana ndetse bikaba bitarafata indi ntera ikomeye cyane ndetse aho amahanga amwe muri yo yatangiye kugenda agaragaza impamvu runaka perezida yiseke di ko ari atari gukora ndetse neza ahubwo ari gushyiramo ubugomendengakamere bwo kubasha kuba yakwangiza abaturage bose umuti nk'uko natwe twabuze ko buri kimwe cyose tugiye kuzatugibagezaho ku gihe wabasha kuba wagira icyo wumva cyangwa se ugire umusaruro watangamo kimwe nk'uko si kugeza kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda bihindura amateka ndetse n'ubwigomeke bumwe burenze cyane aho amahanga amwe namwe yagiye kuvuga ko byanze bikunze perezida yisigadi afite kuzahura n'ibibazo abikomeye cyane ni mu gihe mu makumyabiri na gatatu uyu mugoroba ubashije kuba mwiza bitewe n'uko hari ikibazo cyaba gikomeye cyane ndetse kikaba kitaragira igisubizo nabo twabageze amakuru tugenda twirengagiza ibibazo biri kugenda biba hirya no hino ndetse kugeza kuri izi saha aho amahanga amwe namwe yagiye akora ibibazo ndetse n'ibisubizo bikomeye ariko bikaba bitarabonerwa cyangwa se bifatirwe umwanzuro reka tubashe kwerekeza kuri uyu mutwe wa emu venti duruwa ndetse n'igisirikare cya farizi kugeza kuri izi saha bakaba barimo ikindi baba bahigira cyangwa se ibindi baba bakora ndetse kugeza kuri izi saha aba nabashije kuba nagera nkagarukira aho ngaho ni mu gihe amakuru aba akomeje kugenda acicikana hirya no hino ko ibintu bikomeje kugenda biba agateranzamba ndetse kugeza kuri izi saha aho isi imaze kugenda ihura n'ibibazo bikomeye nkuko rero twabyemeje ko buri kimwe cyose tugiye kuzajya tukibagerezaho ku gihe na medita joyi na tevi twavuze ko buri kimwe cyose tugiye kuzajya tukibagezaho buri kamwe ku kandi ndetse aba mahanga amwe n'amwe yagiye akora buri kibazo ku kindi ndetse ubu tukaba tugiye kuba twakira ibiganiro tugiye kubazanya nk'umunyamakuru akaba yagira icyo yatubwira nkuko rero twe twagiye tubyiyemeza twavuga ko tugiye kubagezaho amakuru buri uko bwije n'uko bukeye n'uko ubungubu agiye kubasha kuba yagira icyo akora cyangwa se umusanzu yagira icyo awutangaho murakoze cyane ndetse kugeza n'aya masaha aho ubu ibintu bikomeje kugenda biba abugatereranzamba cyangwa se akarushya nzamba Nakubwiza ukuri rero ubu ayandi makuru tugiye kubazanira ni uko izi ngabo za faredesi zigiye gukubitirwa ahababaza ndetse kugeza n'izi nsaha aho ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane ntabwo twabageza amakuru tugende twirengagiza ibibazo biri kugenda biba hirya no hino ndetse kugeza kuri izi aho amahanga akomeje kugenda areberera ibintu bitari byiza bitewe n'uko ari abantu bakagombye kuba bafite ubufasha cyangwa se ububasha bwari bwo bwose kugira ngo babashe kuba bagera icyo bageraho ni mu gihe rero ibi bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane ndetse kugeza aya masaha aho bikomeje kugenda biba abantu ndetse bakaba batangiye gutanga ibibazo bimwe na bimwe bikomeye cyane ndetse kugeza kuri izi saha aho ubu igihugu cya kongo kiri mu kangaratete ndetse bikaba biri mu mibare ikomeye cyane ndetse kugeza kuri iyi saha aho batangiye kujya bafatirana imyanzuro ikomeye cyane ndetse kugeza aho ubungubu igisirikare cyafatise kiri kubasha guhangana ndetse ni mu gihe ibintu bikomeje kugenda bifatirwa ingamba zikomeye cyane ndetse kugeza kuri aya masaha aho igihugu cya kongo gikomeje kugenda kigaragaza amateka ni mu gihe muri uganda ibashije guturitsa igisasu gikomeye cyane ndetse kikagaragaza ibikorwa byinshi cyane ndetse aho amahanga atangiye kugenda agira icyo akora reka tubashe kuba twabagezaho ayandi makuru akomeye cyane muri iki gihugu cya kongo ni mu gihe muneziko nayo itangiye guhangana n'ingabo za burundu ndetse zikagira icyo zakoraho ndetse kugeza kuri izi saha aho ibintu bikomeje kugenda biba agaterera nzamba inshuti bakunzi ba Mr joyina nk'uko twavuze ko buri kimwe cyose tugiye kuzatukibagerezaho ku gihe nawe twagezeho amakuru twiyubagize ibibazo biri kugenda biba hirya no hino ndetse aho amahanga amwe namwe yatangiye kugenda ahura n'ikibazo runaka ndetse kugeza kuri izi saha aho ibintu bikomeje kugenda biba agateranzambareka amakuru yacu rero tube twayasohoreza hano nta wundi wabagezagaho amakuru ni misita joyinda kimwe nk'uko amakuru asanzwe aca kuri misita joyinda TV cawca mu gihe urimo twize